Sage nari nkurikiranye niriya modoka yekora mbonura uriya mugabo afashe moto yiwe arirukanka. Rwagerageje kwirukanka ngo umupolisi ahise amufata na moto yiwe arayifata. Ibi byabaye mu gitondo cyo kuri uyu wa kane ahazwi nko ku maferuje yo kuri Yamaha akaba ari mu murenge wa Muhima ubwo polisi yariri mu kazi kayo ko kugenzura ibinyabiziga bisanzwe bareba ibinyabiziga bifite amadeni n'ibigenda bidafite ibyangombwa byuzuye baza guhagarika moto yari itwawe n'uwitwa Japhet Imanishimwe yari ifite plaque RD 332U nawe arabemerera babera imfura arahagarara bagenzuye basanga iyi moto atwaye irimo amadeni niko kuyiparika hamwe n'izindi zari zafashwe. Gusa Imanishimwe ntago yaje kunyurwa no kuba moto ifatiriwe na polisi niko kubacunga ku jisho ngo ayikuramo agenda yirukankana n'amaboko asubira inyuma bivuze ko yari arimo gukoresha umukono utemewe ibizwi nka santenike. Abapolisi bahise bamwirukaho baramufata ku bufatanye n'abaturage moto barayigarura ariko ababiri bambaye yanga kwambara amapingu ahubwo ajya impaka na polisi. Aha baje kuzana igipimo cyifashishwa mu gupima banyweye ibisindisha. Manishimwe ababera ibamba babwira ko nta mpamvu zo kumupima ibisindisha. Bamwe mu babonye ibiharimo n'abakora akazi ko gutwara abagenzi kuri moto mu mujyi wa Kigali bavuze ko ibyakozwe n'uyu Manishimwe bidakwiye ngo ahanini bakaba banakeka ko ngo yaba yabitewe n'ubusinzi. Umugabo bamufashe araza yicara hano tubona arahagurutse tubona afande arebye ku ruhande tubona afashe moto mbona arimo arirukanka mbona ateje mbutiyaje n'ibyo nabonye ngiye nta bindi tu ibyakozwe urabona bikwiye. Hapi nago bikwiye yagasomye ntago umubonye sumva sha yakanyweye nyine buri muri iki gitondo. Gusa ukurikije uko bigenze ntago bya bikwiye kuba yakwirukanka kuko yari yarangije gufatirwa ikosa yari afite gusa ni uko agerageje kwirukanka ashaka gucika. Murasaba iki abamotari ubutumwa wabagenera bafite imyumvire nk'iy'uyu musaza? Gusa ni uko bakwiye kujya bubahiriza amategeko igihe yafashwe habe yarwanya inzego z'umutekano bari badufashe hamwe n'ura mumotari wundi none aragenda aza kugaruka acunga umupolisi yazamutse ruguru akuramo moto ye ayirukankana ari guca sanse niko ari gusanga izimusanga none umupolisi nawe aramusanga afata inyuma imodoka yari irimo hepfo isa ibona iri bumugonga kuko yari yateye sanse nike atera rivansi niko kugonga undi mumotari n'umupolisi yabonye ayikuyemo asa nk'uyibye aramukurikira afata inyuma arakurura baragenda bahagarara bagezemo hagati ubwo uriya mumotari avaho yambuka umuhanda n'umupolisi aramufata bahagarara hepfo nuko byagenze bibona kuko ni nko kwigomeka kubona moto bayihagaritse ayikuyemo nk'igisambo kandi ariye akayirukankana ari guca mu buryo butemewe nyine ni icyasha dusize. Bibiliya ntivuga ngo umunyabyaha ungana umwirukanye kuba ari kwanga ko bamupima n'ubundi mu bigaragara ko yanyoye ni ukuvuga ngo rero ari kuvuga ati batansangana icyaha cyo gutwara moto nsa nk'uyibye bakansangana n'ikindi cyo kuba nanyoye. Nubwo yababereye ibamba ntibyatumye ataza imodoka ya pandagare bamukingura urugi yicazwa muri iyi modoka imbere ubundi atwarwa ubwo ntago ari ubwa mbere cyangwa ubwa kabiri inzego z'umutekano zisaba batwara ibinyabiziga kubaha abapolisi bari ku muhanda kubahagarika bagahagarara bakemera kumva icyo bahagarikiwe n'umupolisi nubwo usanga hari abagifite imyumvire nk'iyi aricyo bamwe mu batwara moto bashingiyeho bavuga ko kwigisha ari uguhozaho banenga ibyakozwe n'uyu Manishimwe. Polisi ntacyo yari yatangaza ku bijyanye n'itabwa muri yombi ry'uyu Manishimwe nimba baba basanze yanyweye ibisindisha ndetse n'itegeko ryamuhana aramutse hamwe n'icyaha bivuze ko ubwo bazagira icyo badutangariza tuzabigarukaho mu makuru yacu ataha. BTN TV mu murenge wa Muhima mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi. Uyu muhanda uturuka yitwa Mushaka muri uyu murenge ukagana mu murenge wa Muganza
abawukoresha bavuga ko bagora cyane mu buhahirane ku buryo imvura iguye utabona kugana mu bindi bice kubera ubunyerere burimo bigatuma utabanyabagendwa rimwe na rimwe ngo hari igihe n'umurwararwara bakabura ikimujyana kwa muganga kuko nta kinyabiziga cyagera imvura yaguye. Ikibazo cy'umuhanda mubi ubonye urufaranga rwiwe aho kugira ngo abe yateza imbere uyu mudugudu wacu ari mu kakigendera kuko nta habikorera ari kagera uri muganza nubwo kadakoze hagiye hagirwa bijingo yo gukora umuhanda urabona ko uyu muhanda wacu varuguru aho bitimushaka ukagera muri muganza ariko nawe twasabye ubufasha rimwe n'ivyupi yabunyuzemo rimwe urari bukuntu meze nawo ni igihuru arahagiye hatengagurika banyuzemo rimwe ndibonye kudufasha rero mbese mu bikorwa remezo byose muri muri aka kagari hano twebwe tubona twarasigaye inyuma kandi tuvuga nta kintu bidufasha. Ikibazo nyine tuba dufite ni impungenge n'igishyika cy'uko tubona uyu munsi wa none ahadutuye nyine hari ibibazo byinshi kuko tureba igihe cyose twagiye dutanga ibyifuzo badata bagatanga ubuvugizi bujyanye n'uyu muhanda ko badufasha kutwubakira umuhanda ntibishoboke mu gihe cyashize hari igihe cyo kora twazaga twumva amakuru avuga ngo VIP izaza kuwukora twarategereje ko baza kuwukora twarahebuye mwadufasha rero kugira ngo turebe ko natwe byibura twabona umuhanda byibura natwe tukagira iterambere umuhanda kudaharura rero urebye nk'abahatuye benshi baragerageza hamwe bagaharura ariko ikibazo twanagize usanga iyi mirima y'ahangaha abenshi bahatuye ntabwo bari mw'uyu murenge cyangwa mw'uyu mudugudu abenshi baba bibereye za muganza nahe araza agakora ku murima we agakora umurima we yarangiza wenda akabwira umuyobozi ati reka manze nkore sinjya guharura ntarakora ku murima ubwo yarangiza gukora ubwo mu murima wiwe akigendera nyine agasirika adaharuye ugasanga nyine igihuru ni hatari tubona rero ko byakemuka mu by'ukuri mwadutangira ubuvugizi mwamara kudutangira ubuvugizi leta y'ubumwe yo kagira imana yo gatabara ikadutabara ikagira icyo yadufasha ikadufasha tukara ko twabona icyifuzo cyabo no ko bakorerwa uyu muhanda ukabanyabagendwa bagahirana n'ibindi bice kuko ngo bafite umusaruro mwinshi cyakora umuhanda kwabera birantega wo kujyana ku isoko n'umuhanda kugira ngo bigende ne si nibyo kugeza ubu rwose nta tenderi duhuza n'umurenge wa Muganza n'imihanda ntayo kandi aka kagari rwose umuhanda urimo ariko twibaza natwe ariko mvuze ko ari kubera ko cyane cyane ko nta buyobozi baba buhari ngo natwe budufashe ntabwo naba mbeshye kuko yaba bikorwa natwe tuba twarabonye umuhanda. Umuyobozi w'akarere ka Rusizi wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu Ndagije Imana Roy Munyemanzi avuga ko bagishaka ingingo y'imari ku buryo niboneka bazawukora gusa akabasaba abaturage gukora umuganda kugira ngo uyu muhanda ube nyabagendwa. Yagize ati kuri iki kibazo cy'umuhanda no gukomeza gukoresha uburyo bari bwo kuwutunganya ku muganda mu gihe tukiyambaza inzego ngo zidufashe kuba twabona ingingo y'imari yo gukora uwo muhanda ku buryo burambye. Akimana Ernest, BTN TV, Irwimbogo mu karere ka Rusizi. Uyu mukecuru avuga ko yaje kumenya ko arwaye kanseri ari uko ageze mu gihugu cy'u Rwanda kisuzumisha dore ko ngubwo yari atuye mu Bugande yari yarayobeye indwara arwaye ariko nanone ngo nyuma yaho abimenyeye yaje kubura amikoro yo kuba yakwivuza dore ko ngo bari bagiye kumwohereza mu gihugu cya Kenya ariko kubera ubushobozi ntabashe kuba yagerayo akavuga ko ngo akomeje kurembera mu rugo hacumbikiwe mu murenge wa Matimba. Nitwa Joyce Mukankusi naye ndi mu Bugande mfatirwayo fatiweyo noneho njya mu mavuriro ya Bugande kandi ntafite ubushobozi nagenda bakanca amafaranga atagira ingano bakanshuka ngo na mibi ngo ni igifungo ni iki ngo ni inzoka ubuhuka niko babyita ntazi binini nkabinywa ntibigira icyo bitanga mbaho n'ibiti by'ibishaka bakandundira ngo ni inzoka bukerero nibwo mpagurutse nzina nza kwa Kanimba niho nabanjirije pana umwana wanjye njyanayo angejejeyo banguye amafaranga 50,000 kugira ngo bansuzume. Bansuzumye rero barambwe bati nta kintu umukecuru twamukorera yarwaye kanseri yo ku nkondo y'umura kandi ntabwo dushoboye kuyibaga icyo tugiye kumukorera turamuhereza ikanombe ngeze ikanombe mpura n'umudogita w'umuganga nzi nkibuka n'izina rye ga kire turebye ku bipapuro noneho arampima amaze kumpima arambwe ati rero umukecuru ntabwo twakubaga ntibishoboka indwara yawe tunakubaze twaba tukwishe reka tukohereze CHK baragenda banyohereza CHK mpura n'umuganga w'umuzungu n'umudogita w'umunyarwanda w'umwirabura baransuzuma uburyo bwose buhagije barambwira bati rero uyu mukecuru nta kintu twagukorera turakohereza ibutaro genda ujye ibutaro uhure n'abaganga b'ibutaro icyo gihe ndagenda mpura n'abaganga b'ibutaro nibo banteraga izo nshinge zikankuraho umusatsi icyo gihe banatwandikira kutujyana muri Kenya twari abantu batanu batatu barapfa
hasigaye jyewe n'undi mugenzi wanjye ubwo Kenya ntitwajyayo ubushobozi butujyane batwakaga miliyoni enye kugira ngo tugere Kenya turazibura avuga ko ubwaheruka kwa muganga bari bamubwiye ko yasubira yagaca mu cyuma bakareba ku ikanseri ngo yashirizwa akaba ariyo mpamvu asaba umugiraneza uwari we wese kuba yagira icyo amufasha akabasha kuba yasubira kwa muganga agasaba ko aba wifuza kumufasha ngo ubutumwa yabumwohereza munyujije kuri nimero y'umukobwa we ibaruye ku mazina ya Mukanyonga Flora bitewe nuko we nta telefone afite kuri ubu aho merukira kwa muganga bambwiye ko ikintu nsabwa ari kuzagaruka bakareba ba ibyo by'impambe byamerayo nabiciyemo byerekana yuko ngomba gushiririzwa ngomba gutaha nkashaka amafaranga ntaza nkagaruka bakanshiririza nibwo bwo nazaga ntaza nkicara inaha nkabura ubushobozi nsubizayo ejo mfite n'umuganga rwose mfite inamba wahibutaga ejo ndamuhamagara bamwita Ntuza Jean Paul ndamuhamagara mbwira nti ko narembye ubu mwamfasha iki ambwira ati rero nta kintu twagufasha ntitwakohereza ku kigo nderabuzima cya Nyagatare wowe tega uzi Kanombe mbura ubushobozi rero ntwara muri ako kanya ndarikira bagucaga ngahe bakubwiraga ko ubushobozi kujya muri icyo cyuma cyemera ni 2025 kubujya Kanombe ubwo sinzi ibindi basaba ubwo nitike nyine rinzamura cyo nsaba n'ubufasha bwa ntabara muri iki gihe mbese yenda nk'ubyo kuwa kangahe kuwa gatatu kuwa kane nkaba nazamuka nka Kanombe ubuzima bwe bwa buri munsi ngatunzwe n'ibinini bimufasha kugabanya uburibwe ariko nanone bitewe nuko ngo yahawe icyizere ko ashobora kuba yavurwa gakira akaba ariyo mpamvu akomeje gutabaza abagira neza batandukanye kuba bamutabariza ngo akabasha kuba yavurwa ubuzima bwe bugakurikiranwa Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Nyagatare.